Aya ni amashusho akomeje kubica bigacika hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ziganjemo urubuga rwa YouTube ndetse n'urubuga rwa Twitter. Akaba rero ari amashusho agaragaza umugore hano mu mujyi wa Kigali I Gikondo wasanze abageni bagiye gusezerana, hanyuma rero aza kurogoya ubwo bukwe ku bw'impamvu ze zumvikana dukurikije ibitekerezo bya benshi. Twe rero ntabwo tugiye kugaruka nyirizina ku bijyanye n'ubu bukwe kuko mwakurikiranye amashusho ndetse ibitekerezo bitandukanye byagiye bitangwa mwabikurikiye muri benshi. Icyo tugiye kugarukaho ni ibijyanye n'icyo inzego za leta zibivugaho. Inyuma yaho rero benshi ku rubuga rwa Twitter basabye inzego zitandukanye z'ubuyobozi hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda ako kanya Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu Businge Johnson akaba agize icyo atangaza ndetse ni nabyo tugiye kugarukaho muri no nkuru yacu gatanu kuri gatanu ureba aho hasi kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe no mu yandi makuru abatandukanye tugenda tukugezaho haba muri politiki, muri showbiz, siporo, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi. Ni ya makuru y'ukuri ndetse kandi ya makuru abazira ibihuha, akaba kandi amakuru tukugerezaho ku gihe. Ni Minisitiri w'Ubutabera Johnson Businge akaba amaze gutangaza ko inzego z'ubutabera zimaze kwinjira muri iki kibazo cy'umugabo uvugwaho kwiba abana yabyaranye n'umugore babanaga mbere ariko batasezeranye maze akaza gukimbirana nawe. Ubwo rero yamusangaga mu rusengero agiye gusezerana n'undi mugore. Iyi ni inkuru rero ikomeje kwibazwaho ikaba yagiye ahagaragara kuri iki cyumweru. Amashusho yanyujijwe ku muyoboro wa YouTube wa Freemax TV akaba yerekana umugore avuga ko yitwa Dukuzumuremyi Janvier maze akavuga ko yavuye mu murima ikitaraganya. Ubwo rero yarahamagawe n'uwamubwiye ko umugabo we witwa Niyonsaba Innocent kagiye gusezerana n'undi mugore imbere y'Imana. Uwo mugabo ngo babyaranye abana batanu maze birangira amutanye batatu abandi babiri arabatwara. Dukurikije ibitekerezo bikomeje kugenda bihundagazwa kuri aya mashusho bigaragara ko yamutwaye abana bakiri bato. Ubwo rero yajyaga gusezerana n'undi mugore mu rusengero rw'Abangirikani ni paruwasi ya Gikondo hano mu mujyi wa Kigali. Ubwo rero uyu mugore yamusanzeyo n'uburakari bwinshi. Amakuru akavuga ko uyu mugore anasanzwe ubusanzwe ngatuye mu karere ka Rwamagana. Ni muri ayo mashusho rero akomeje kugenda akwirakwizwa namwe mwabonye ho gato. Dore ko aya mashusho atari ayacu tuyakesha Freemax TV. Dukuzumuremyi akaba yageze mu rusengero ari kumwe n'abana batatu maze yururutsa uwo yarateruye maze ubundi asingira umugabo we witwa Innocent. Ubwo rero yarahagararanye n'umugeni we mu byishimo bagiye gusezerana ubundi agira ati ndashaka abana banjye. Byakomeye icyo gihe mu rusengero maze abagabo babiri bari hafi aho ngaho bagerageza gucisha bugufi uyu mugore ngatuze ariko arinangira haza n'abapasiteri birananirana ndetse agera naho yikumbagaza ku birenge by'umugabo ararira aratakamba ivuga ati nyene abana banjye rwose ibyo mwakora byose nyeneye abana banjye. Byaje kurangira rero uru rubanza rubuze gica maze umugeni wari ugiye gusezerana aho yari ahagaze mu gatimba umurebye yasaga n'uwibaza byinshi ndetse yibaza ibimubayeho ariko nanone agerageza kwikomeza. Byabaye ngombwa rero ko abapasiteri nabo ko bashyiraho akabo maze rero bakubita hirya no hino bafata abageni ndetse n'uwo mugore wari wariye karungu bajyana mu mwiherero bagira ibyo baganira. Umugore yavugaga ko ashaka abana be umugabo yamutwaye akamwimaho uburenganzira ndetse umugabo we akabifataho inshingano zirimo nko kumenya ibibatunga no kubishyurira amashuri. Yavugaga ko nta burenganzira afite bwo gusura cyangwa se gusurwa n'abana be babiri yibyariye umugabo ngo yamutwaye maze ngo bakayifata umwanzuro ugayitse wo kubambura umubyeyi wabo ngo akajya kubareresha handi. Biravugwa ko inzego z'umutekano zamaze kwinjira muri iki kibazo maze hafatwa umwanzuro ko ubukwe ako kanya bugomba gusubirwa ikitaraganya
abageni basohoka mu mwiherero barataha. Ku mbuga nkoranyambaga rero zirimo nka Twitter, abagarutse kuri iyi nkuru bakaba banenze imyitwarire y'uyu mugabo ko yataye umuryango maze agahitamo gusezerana n'undi, basaba inzego z'ubutabera ako kanya gutangira gukurikirana iki kibazo. Witwa Sylvie Nsanga yagize ati, yaba rero buri mugore yamenya uburenganzira bwe n'ubw'abana be, sinitaye ku kuba hari urukundo cyangwa se rudahari, ibi ni ibintu bigayitse. Umugabo muzima koko wiba impinja ibi bibaho? Ntabwo uyu Sylvie Nsanga yarekeye aho, ahubwo yahamagariye inzego zitandukanye zirimo nka RIBU, Polisi y'Igihugu cy'u Rwanda, Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ndetse na Nyakubahwa Perezida w'Igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame, maze asaba ko izi nzego zose ndetse n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ko bafasha uyu mugore, byagaragaraga ko ari mu kaga ko kandi yarenganyijwe. Yagize ati, nk'uko mubikora rero nimutabare uyu mubyeyi, ari nako tubibasaba cyane. Icyaha cya mbere cyabaye ni ukwiba abana bagatandukanywa na nyina akabahisha nta rukiko rubyemeje. Bidatinze rero usibye n'ibi bitekerezo byatanzwe n'uyu Sylvie ndetse n'iby'abandi bose bahamagaza umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'inzego zitandukanye z'ubutabera hano mu gihugu cy'u Rwanda n'iz'umutekano, nta minota myinshi iciyeho Minisitiri w'Ubutabera Johnson Busingye akaba yahise asubiza ko inzego z'ubutabera ziri gukurikirana iki kibazo, maze agira ati, turi kugikurikirana iki kibazo kandi ubutabera bugomba gutangwa mu gihe cya vuba. Kayunguko rero ngibyo iby'umugore waburijemo ubukwe bw'umugabo babanaga binyuranyije n'amategeko, akaba namushinja ko yamutanye abana bagera kuri batatu, abandi babiri akaba mwiba bakiri bato. Ntabwo byarangiriye aho, ahubwo yanamubujije uburenganzira ubwari bwo bwose kuri abo bana, dore ko uyu mugore nk'uko abitangaza ntabwo aba bana bari bemerewe kumusura ndetse nawe ntabwo ari yemerewe kubasura. Niko rero kujya kuburizamo ubwo bukwe birangira busubitswe n'inzego z'umutekano zibyinjiramo. Ku munota wa nyuma rero nuko Minisitiri w'Ubutabera w'Igihugu cy'u Rwanda nawe yamaze gusohora itangazo ko iki kibazo kigiye gukemuka mu gihe cya vuba, nyuma rero y'ibitekerezo bya benshi ku mbuga nkoranyambaga basaba Leta y'Igihugu cy'u Rwanda kugira icyo ibikoraho. Ibitekerezo byanyu hasi namwe muyidusigira ina kumukanda like subscribe nge nk'ibisanzwe gatanu kuri gatanu, rero turakomeza kubana, ntimujye kure.